ikaze kuri Mukire TV. Uyu munsi reka turebere hamwe uburyo wakora cyangwa se ikintu wakora ukazamura umubare w'amagi inkoko zawe zitera. Hari ibintu by'ingenzi ukwiye gukora kugira ngo inkoko zawe zitere amagi menshi kandi meza. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro. Ngiye nitwa Mr Sam. Niba utarakora subscribe hano kuri Mukire TV, uyu ni umwanya wo kuba wakora subscribe kandi like. Nabayikaze. Hari ibintu by'ingenzi uba ukwiriye gukora kugira ngo inkoko zawe zitere amagi menshi cyane. Reka tubirebere hamwe. Niba ukeneye imashini ituraga amagi ya incubator cyangwa se ukeneye ibiryo by'amatungo byiza kandi byujuje ubuziranenge, unyandikire kuri WhatsApp 0788836168. Reka turebere hamwe ibintu by'ingenzi bizatuma inkoko zawe zitera amagi menshi kandi amagi meza. Nabayikaze. Ikintu cya mbere uzakora kugira ngo inkoko zawe zitere amagi menshi cyane ni ukongera uburyo bujyanye n'urumuri. Niba worora inkoko zitera izi zizwi nka layers, ukaba ushaka ko zongera amagi zitera zikaba ziba ahantu hijimye, uba ugomba kongera ikintu kijyanye n'urumuri. Nibura ukajya uzicanira amasaha ari hagati ya 18 na 16 buri munsi. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko inkoko zikomeza kugira umwanya wo kuba ziri kureba, zitoratora cyangwa se zigenda aho ziva, zigenda zigira n'ubushobozi buhambaye cyane bwo kuba imibiri yazo yakora amagi menshi cyane. Nibura amasaha ari hagati ya 18 na 16 buri munsi, nabyo ni ibintu byiza cyane byagufasha inkoko zawe kongera umubare w'amagi zitera. Ikintu cya kabiri uzakora ni ukuworora inkoko zawe ahantu heza kandi hafite isuku ndetse ahantu hazirinda stress. Inkoko zawe niba ari inkoko zitera za layers, zigomba kuba ahantu hataba urusaku rw'ibintu bishobora kuba byazikanga. Icyo ni ikintu gishobora kuba cyagabanya umubare w'amagi zitera. Ndetse no kuba hatari isuku, ugomba kuhakorera isuku nziza kandi ihagije, ndetse ukirinda n'ikintu cyose kijyanye n'urusaku rushobora kuba rwagira kuri izo nkoko, kuko stress ishobora kuba yatuma inkoko zitera amagi zigabanuka, cyangwa se umubare w'amagi wabonaga ugabanuka bitewe n'urusaku cyangwa se stress. Icya gatatu uzakora ni ukuziha amazi meza kandi ahoraho. Kuziha amazi meza kandi ahoraho nabyo ni ibintu byiza byafasha inkoko zawe za layers kuba zatera amagi meza, kuko urabizi ko zirya ibiryo byinshi cyane by'amafu. Biriya biryo rero akenshi usanga ari ibintu by'amafu nyine, biba bisaba ko inkoko zinywa n'amazi menshi kugira ngo igugura rigende neza. Ugomba kuziha n'amazi meza cyane. Ikindi, niba ukeneye ibiryo byiza biri layers uzaha inkoko zawe, nabwo wayandikira kuri WhatsApp. Ukeneye toni 10, toni 5, toni 2, ibiro 500, ibyo byose ni ibintu wanyandikira nje nkabikugezaho neza cyane aho waba uherereye hose mu Rwanda. Ni ibiryo twakugezaho neza cyane 5 kuri 5. Inkoko zitera rero za layers zikenera ibiryo nyine byagenewe layers. Ibyo biryo ubundi bigomba kuba birimo proteine ihagije, kuko iyo myunyungugu niyo ifasha imibiri y'inkoko kuba zakora amagi meza cyane. Nibura proteine iri hagati ya 16 na 18% by'amaproteine n'imyunyungugu ndetse n'amavitamine. Ibyo akaba ari byo bituma inkoko zubaka igishishwa cy'igi gikomeye ndetse n'amagi manini cyane. Ikindi kintu uzakora kugira ngo inkoko zawe zitere amagi menshi kandi meza, ugomba kuziha ibiryo byujuje ubuziranenge, nyine ibiryo bidashaje, ndetse ibiryo birimo andi ma supplement cyangwa se indi myunyungugu yongerwamo nk'iyo bita methionine, lysine. Ibi byose ni ibintu twe dushyira mu biryo tugurisha abantu batugana. Byose biba bigomba kuba birimo nyine mu biryo by'inkoko zitera, kuko nabyo bifasha mu kuba inkoko zatera amagi menshi kandi meza. Iyi myunyungugu bita methionine na lysine ni imyunyungugu ikenerwa cyane mu biryo by'inkoko. Twebwe ibiryo tugurisha ibi byose biba birimo ku kigero cyiza cyane. Hanyuma inkoko igomba kuba kuzirinda ibintu bijyanye n'ibyonnyi, ndetse ukirinda kuziha ibiryo byinshi cyane, kuko inkoko zitera ntabwo iyo uzihaye ibiryo byinshi cyane nabyo bishobora kuba byagira ingaruka nko kuba
zabyibuha cyane ariko ntizijye zitera. Kuza ibiryo byinshi cyane bikungahaye ku mavuta ni ikintu kitari cyiza cyane inkoko zitera, kuko bishobora kuba byatuma inkoko zawe zibyibuha cyane ariko mu by'ukuri umubare w'amagi ukagabanuka. Nacyo ni ikintu ugomba gutekerezaho neza cyane. Hanyuma ugomba kwirinda, ugomba koza ibiryo byujuje ubuziranenge kandi ku kipimo gikwiriye, ndetse ikindi ukirinda ko waziha ibiryo birimo ibivuta byinshi cyane, ibinyamavuta byinshi cyane, ahubwo ukoza ibiryo birimo amaproteine. Ikindi turi kurebera hamwe ibintu bizazamura umubare w'amagi cyangwa se amagi menshi. Ugomba gutekereza ko igihe inkoko zimaze nacyo kibarwa. Niba inkoko zishaje ukaba ubizi neza ko inkoko zawe zishaje, ntuzitegerezeho umusaruro w'amagi menshi cyane. Inkoko zishaje cyangwa se zimaze igihe zitera ntabwo zitera amagi menshi cyane niyo waziha ibiryo byinshi. Ugomba kumenya ko inkoko ushaka ko zitera amagi menshi ari inkoko zidashaje, ari inkoko zigikura nyine, inkoko woroye zikiri ntoya zitangiye gutera bwa mbere. Izo nkoko nizo ziba zifite ubushobozi bwo kuba zatera amagi menshi. Niyo mpamvu rero iyo inkoko zishaje uzisimbuza izindi zikiri ntoya kugira ngo uzitegereze umusaruro w'amagi menshi cyane. Inkoko zishaje ntabwo zitera amagi menshi, ni ibisanzwe. Yes, ibi ni bimwe mu bintu rero by'ingenzi uba ukwiriye gukora niba ushaka ko inkoko zawe zitera amagi menshi kandi meza. Niyo mpamvu rero ukwiriye kutugana niba ufite inkoko zitera, ufite inkoko z'inyama, ufite inkoko z'ibigwana, inkoko z'umunsi. Izo nkoko zose ziri muri ibyo byiciro zose dufite ibiryo byiza kandi bigezweho. Ndetse inkwavu, worora inkwavu ukeneye kuziha ibiryo byiza byujuje ubuziranenge, ndetse worora ingurube, byose dufite ibiryo by'amatungo y'ubwoko bwose byiza kandi ku giciro cyiza cyane. Wanyandikira cyangwa se ukampamagara kuri WhatsApp 0788 Ikindi, niba worora inkoko ukaba udutegereje umusaruro w'amagi, ntiwite ku biryo bijyanye n'ibisigazwa byo ku meza cyangwa se kumwe ubusanga umuntu azigaburira ibiryo byasigaye ku meza byinshi hanyuma ngo yitege umusaruro w'amagi. Ugomba kwitega ko ugomba kuziha ibiryo bikungahaye ku binyampeke bigira ibyitwa starch, kuko nibyo bifasha mu kuba inkoko zatera amagi meza cyane. Ibi ni ibintu by'ingenzi uba ukwiriye gukora kugira ngo inkoko zawe zizamure umusaruro w'amagi. Niba ukeneye incubator, izi mashini zituraga amagi ku buryo nawe uzayizana iwawe ukajya uvukisha amagi meza cyane inkoko uko uzishaka, nabwo wanyandikira kuri ya nimero nababwiye. Incubator y'amagi 50, ay'amagi 100, amagi 200, 300, 400, 500 kuzamura kugera ku 1000. Izo zose tuba tuzifite mu biciro bigiye bitandukanye. Hari za automatique n'iziri manuel. Ibi byose turabigusobanurira neza cyane bitewe n'icyo wowe ukeneye. Nabyo wakoresha iyo nimero nababwiye, bityo tukakibwizaho nawe ugateza imbere ubworozi bwawe neza cyane. Reka mbashimire, je nitwa Mr Sam. Nshimira n'abantu mwese mwakoze subscribe, abantu mureba video mugakora like, mukaduha ibitekerezo muri comment, mugasharinga video. Reka nkomeze mbashimire kuko muri abagaciro gakomeye cyane.